Abizera b'itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi mu birori byo kwizihiza yubile y'imyaka 100 iri torero rigeze mu Rwanda. Kuri bo ngo kwizihiza iyi sabukuru bivuze byinshi. Imyaka 100 ni ikintu gikomeye cyane. Ni ukuvuga ngo rero bivuze aho twavuye mu mibereho, mu by'umwuka, mu by'umubiri, mu iterambere, aho turi n'aho tujya. Bitwongera imbaraga mu kugumya gukora, mu kwizera Imana, ariko no gukorera igihugu cyacu cy'u Rwanda. Bidusigiye imbaraga zikomeye kuko tugiye kongera umwete, haba mu ivugabutumwa ndetse no gutera imbere mu bundi buryo ubwo ari bwo bwose, no kurushaho kwamamaza ubutumwa bukagera henshi, n'aho butaragera hose bukahagera. Itariki ya 4 Kanama 1000. Pasiteri Dr Esron Byiringiro, umuyobozi w'itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi mu Rwanda, asanga itorero rifite impamvu yo kwishima, ngo kuko intangiriro zari zigoye cyane. Ndagira ngo mbabwire yuko dufite amahirwe twebwe turiho mu gihe ducelebratinga cyangwa se twishimira iyi myaka 100 itorero ry'Abadivantisiti rirangije. Nimwibaze ba sogokuru bigishwa kwirinda itabi ndetse n'inzoga, bababwira ko ibyo ngibyo bihungabanya ubuzima. Yuko itorero ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi ryatangiye mu Rwanda rirenze uko umuntu yayibara mu munota, ndetse no mu masaha ntibyakoroha. Leta y'u Rwanda ishima uruhare itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi ryagize mu iterambere ry'igihugu, kandi uruhare ngo rukwiye gukomeza na nyuma y'imyaka 100, nk'uko bigaragazwa na Minisitiri muri Perezidansi ya Repubulika, Judith Uwizeye. Mu izina rya guverinoma rero, ndagira ngo nshimire ubuyobozi bw'iri torero, ndetse nshimire n'abakirisitu bose ubufatanye mugaragaza mu gushyira mu bikorwa gahunda zitandukanye zigamije iterambere ry'igihugu cyacu. Nongere nsabe itorero ry'Abadivantisite umunsi wa karindwi gukomeza imikoranire myiza na leta muri gahunda n'ibikorwa bitandukanye bigamije iterambere n'imibereho myiza y'Abanyarwanda, ndetse no gusigasira ibyiza tumaze kugeraho. Dufite Imana y'ukuri. Umuyobozi w'inteko nkuru y'itorero ry'Abadivantisiti umunsi wa karindwi ku isi, Pastor Dr Ted Wilson, nawe ashima intambwe itorero ryateye mu Rwanda, akanashimira by'umwihariko Abanyarwanda n'ubuyobozi bw'igihugu muri rusange ku byiza byinshi bigaragara mu Rwanda. Kwagura ibikorwa mu nzego zose, zirimo cyane cyane ubuvuzi n'uburezi, byagiye bijyana no kwiyongera k'umubare w'abizera b'Abadivantisiti. Kuri ubu bakaba miliyoni 1 mu Rwanda. Jean Damascene Imanishimwe, i Kigali. Yabi.